turabasuhuje abakurikirana Aristive TV show tuyubasaba kugira ngo mukore subscribe like share na comment ngira ngo ubufasha bwanyu bwa subscribe burakenewe kugira ngo uzaje ubane natwe ukurikirana ibiganiro tugenda tukugezaho ngira ngo uyu munsi turabibuze kuza kwibanda ku byaranze championnat y'umupira w'amaguru turibuze kuza kugaruka ku marezi ritagiye tandukanya nye tureba abatoza bashobora kuba bari mu maza birandetse tugenda tureba nandi makuru avugwa ku bakinyi agiye atandukanye tugusaba gukomeza kubana natwe ngira ngo uyu munsi ntabwo ndibuze kuza kuba ndi ngenyine ndibuze kuza kuba ndi kumwe na mugenzi wanje murabana nange nta mwemeze Charles nkuko mubimenyereye kuri YouTube channel zitandukanye tina tuganira ku makuru y'imikino atandukanye uno munsi mwabyumvise tugiye kugaruka kuri resulta zitandukanye ndetse n'imikino itandukanye y'umunsi wa kabiri muri no championnat cyiciro cya mbere mu guhatanira igikombe cya championnat ndetse na ya makipe umunana ari guhatanira kuguma mu cyiciro cya mbere cy'uyu mwaka wa sezo 2022-2023 Sharire ngira ngo twihuse reka duhere ku mukino tugenda tuvuga mu mukino kuwundi reka duhere ku mukino wa AS Kigali ndetse n'ikipe ya APRFC aho byarangiye ari igitego kimwe kuri kimwe ngira ngo wakurikiranye uwa mukino warebye uko performance akuntu amakipe ahagaze si habuze iki kugira ngo hagire ikipe tahana amanota 3 murakoze cyane Aristide iriya match bundi nkuko byari bitegerejwe n'abantu benshi mu Rwanda ni imwe muri match yari igiye kuba igiye guhuza amakipe abiri arimo agaragaza ubuhanga bukomeye muri no minsi arimo agaragaza guhangana cyane ndetse ari no kugaragaza inyota ikomeye yo gushaka kino gikombe cya champion nubwo wenda itwavuga ko ikipe ya AS Kigali tutayimenyereho gutwara champion y'icyiciro cya mbere ariko kuri no nshuro bitewe na foroma ino champion iri gukinwamo AS Kigali nayo ni imwe mu makipe ari determine ni imwe mu makipe yiyumvamo ubushobozi bwo kuba yatwara iki gikombe kuba rero ku munsi wejo yari ihuye n'ikipe ya APRFC kwavuga ko ariwe mu conquérant direct buno munsi wa AS Kigali byari ibintu bitegejwe n'abantu benshi bategereje ati ese ni yihe iri bwitware neza muri amakipe turi guhamahirwe se ni APR iri butsinde ese ni AS Kigali ariko byaje kurangira ikipe ya APRFC ndetse na AS Kigali byinganyije igitego kimwe kuri kimwe hariya kuri stade regionale y'Muhanga nkuko byagaragaye kuri uriya mukino wari umukino ukomeye byatangiye ikipe ya AS Kigali ubona ko iri hejuru cyane ikipe ya APRFC biza no kwihira koko nkuko yinjiye mu kibuga iri hejuru ibona igitego cy'insinzi gitsinzwe n'uriya mwataka wa Munyanijeriya bita Abubakar Lawan ariko abasore b'ikipe ya APRFC bayowe n'umutoza wa ADIL ntago bacitse intege nabo baje gukomeza bataka noneho baza kubifashwamo noneho n'imvune ikomeye y'umusore bene data Janvier bakunze kwita Gigia wari uri mutsina neza cyane hari hagati mu kibuga w'ikipe ya AS Kigali aravunika rero nyuma yo kuvamo rero asimbuwe na Titi kapiteni wa ikipe ya AS Kigali nibwo ikipe ya APRFC noneho yabatatse Aristide ndakubwira ikipe ya APR yakwatakiye ikipe ya AS Kigali biza kuyihira noneho ku munota wa 45 umukino umusore byiringiro rag yishyura igitego ku mupira mwiza ruzamukanye na Emmanuel Manishimwe ahinda umupira mwiza cyane bisanga rag ahagaze neza aterekamo igitego cyiza biza kurangira umukino ari igitego kimwe nta kipe nimwe ibonye intsinzi kuri ayo makipe biza gutuma rero bikomeza ino championnat kugeza kuri no munsi ngira ngo nge ukuntu naje kubona uri amukino naje kubona ahantu naje gushidikanya kubuhanga ndetse n'ubushobozi bwa Erade nubwo bw'umutoza wa APR ngira ngo nubwo amazi giye atsinda umutoza wa APR ADIL kuba ubushobozi bwe bwo bw'imikinire wajya agiramo nk'amaranga mutima ngira ngo ahantu naje gushidikanya nkabwa nti ibi akora ni ibiki aho yaje amarasoma yakoze avanamo umukinyi rag wari umutsindi igitego agavanamo na Jacques Tuyisenge ngira ngo AS Kigali yabaye nk'iyiruhukije ibona abo bakinnyi bayiteraga icyugazi bavuyemo ngira ngo kandi yarari mu gihe cyiza cyo kuba yanazanamo yongeramo wenda na bamugunga ashira pressing ngira ngo ubona amashot ya bamugunga ukuntu aba ari imikororombya ariko akabakuyemo rag wihutaga aba yimye navuga ngo yimye akazi uwo bita Emery AS Kigali itangira gutuza AS Kigali ngira ngo no kuba yarabonye inota rimwe
kuri APR FC ntisigitangaza nta match turizabaho ngira ngo APR tabaye tayari bijyanye n'ukuntu aha bijyanye n'ukuntu yagize yabonye umukino yabonye inota kuri Espoir yahagiye ku nota wa nyuma ishobora kuzahura n'ikipe ikayikoma mu nkokora kandi simbona ADIL mu gihe yaba adatwaye igikombe cya championnat sinzi icyo yasobanurira staff ya APR ngira ngo since ese wowe wabonye hagati ya ADIL na Eric Chimimana umuntu waba umutoza wavuga uti witwaye neza wavuga n'uwuhe murakoze cyane tugiye kureba ku mpande z'abatoza hagati y'umutoza ADIL Mohamed w'ikipe ya APR ndetse no ku ruhande rw'ikipe asigara umutoza wa Eric Nshimimana tugiye kugereranya umusaruro wabo mbere na mbere turabanza tugereranye ese izo kipe ni kipe zihagaze gute tubanze kuzireba turebe kuri côté financier turebe kuri côté technique turebe ndetse no kubakinnyi tugiye mu byukuri gukurikiza ibyo byose financially ikipe ya APR iri hejuru d'abord twagira kuri technique technicoma ku kibuga staff ya APR ugereranyije na staff ya IC Gari giye kubganye mbona ikipe ya APR FC ari ifite staff iri hejuru ikipe ariko IC Gari yanize APR biranganya sinzi aho hera uvuga uti IC Gari niyo APR FC niyo ifite staff iri hejuru cyangwa si coaching staff iri hejuru kurusha APR iyo tugiye kuvuga kuri staff technique kuri coaching staff tubanza tukareba ese uwo mutoza uri gutoza iyo ekipe niki yayihesheje turabiza ADIL sezo yashize niwe wayitwaye kandi ayitwaye adatsinzwe nta kuntu rero wavuga ngo ari munsi ya Eric cyangwa se ukavuga ngo Eric muri hejuru kandi Eric tubizi ko nta kintu arakora muri AS Kigali nta gikombe afite hano mu Rwanda ariko nje ikintu mbambona ahantu cidikanyiriza ku bushobozi bw'umutoza wa APR ni ukuvuga ngo niba kuba ubu n'ubundi umukinnyi mwiza mu Rwanda niwe umufite sinzi gutwara shampiyona nta nkuru irimo mu kuri APR nta gitangaza kirimo ariko kuki bijyanye wenda n'ukuntu yagize yanze yabuze ukuntu ajera iminota itatu kunoza ku mukino wa wirakipe muri Kenya bakinnye muri Champions League bijyanye no kuba n'ubu ngubu atangiye kuzajya arabona amanota ngira ngo nubwo atari yatakaze muri shampiyona ariko ushobora kwibaza uti ikipe yakinnye nayo igaragara ni iyi usanga ari Bugesera Muhanga ugasanga ni amakipe nyine yazagorira amakipe ari ku rwego rwo hasi ikipe imwe iri ku rwego rwo hejuru babashe guhura muri uyu mwaka ni AS Kigali nayo biranganya ubona ko AS Kigali yari yanayidominye kuyirusha sinzi aho uhera uvuga uti coaching staff ya APR FC iri hejuru ya AS Kigali tugiye kubireba ntago twabirebera ku mukino umwe tureba parikuri y'umutoza se imikino amaze gutoza byagenze gute yitwaye ate dukurikije rero kuva ino sezo yatangira ntaratsindwa umukino mu mikino irindwi amaze gutsinda gukina mu mikino irindwi amaze gutsindamo imikino itandatu anganya umukino umwe wagiranye na Eric mu mikino irindwi amaze gukina amaze gutakazamo imikino ngira ngo ahari ni ibiri anganyamo imikino igera kuri ingahe no kuri ibiri nanone ubwo se ariko Eric yagiye ahura n'amakipe akomeye kurusha ayo ADIL yagiye ahura nayo buriya rega uvuga ko ikipe ikomeye bitewe naho muhuriye n'igihe muhuriyemo ndetse n'ibyo mushaka icyo gihe kuvuga ngo yahuye n'amakipe matoya cyangwa n'amakipe akomeye ntago jyewe nabyumva kuko se none nimba ikipe wavuga ngo yahuye nazo zikomeye tensere aho iri turahazi iri gukina mu makipe umunani amanuka Musanze bahuye na AS Kigali bavuga ngo zikomeye nazo ziri gukina muri amakipe umunani amanuka noneho rero kugeza kuri ino nshuro noneho barimo barakina na ya makipe noneho yazamutse muri bya byiciro ari amakipe akomeye niyo mpamvu na ya competition noneho yahindutse ntago wajya kubagereranya rero ngo uvuge ngo urenga amakipe bahuye ngo naya kuko biterwa n'icyo cyiciro mugezeho cyo guhatana ngira ngo tujye gukora ubusesenguzi kuri aya makipe yombi tukakora ubusesenguzi kuri staff ya APR FC tukakora ubusesenguzi kuri staff ya AS Kigali bwakira bugaca buri wese yatanga igitekerezo cye niyo mpamvu iyi ngingo dusa nk'abayisubikiye ahangaha kugira ngo tujye ku zindi ngingo tugaharira abakurikiye Aristide TV show kugira ngo tugashyira umupira mu rubuga rwabo bakakomereza kuri iyo ngingo bakanabo bashobora gutanga ibitekerezo byayo
ngira ngo ugiye ukagira twibutsa si APR na AS Kigali gusa byakinye kuri Jurune harandi makipe yagiye akina wagenda utunyurizamo noneho tukagaruka ku yindi ngingo ku zindi ngingo zigiye zitandukanye. Nibyo koko championnat y'icyiciro cy'ambere no mu Rwanda yakomezaga ku munsi w'ejo ndetse no kuri uno munsi ku munsi w'ejo cyo mwamenya nuko match ya mbere twayivuzeho niye match yahuza ikipe ya Sigali na APR byanganyije kimwe kuri kimwe mu gihe ikipe ya Espoir irusize yari yakira ikipe ya Rutsiro nabo biza kurangiza banganyije ibitego bibiri kuri bibiri mu gihe kandi ikipe ya Gasogi yakiraga ikipe ya Gorilla nabo bakanganya ibitego bibiri kuri bibiri. Champion no munsi yakomezaga ngira ngo tukiri ku munsi wejo ntabwo twagenda tutavuze ku mikino iyo mikino yagiye iba tugarutse kuri AS kuri Gasogi United n'ikipe ya Gorilla FC ngira ngo navuga ko ari amakipe yaje apezanya angana amakipe y'abakire ari muri condition zijya gusa ngira ngo aho bitandukaniye nuko ikipe ya Gorilla FC imaze umwaka umwe muri championnat ikipe ya Gasogi United ikaba imaze mu mwaka umwe ikaba yirusha nk'ikintu wakita experience ngira ngo bijyanye n'ishaka ndetse n'abantu bagiye banyira ayo makipe hagiye hazamo n'ibintu bitari byiza byo gukozanyaho sinzi niba na byita ishyaka cyangwa si iki byo kuza guterana amagambo hagati ya staff ya Gasogi United ndetse na staff ya Gorilla ndetse no kuri match ya Espoir ndetse na Rutsiro na makipe nayo angana ya amakipe yazamutse muri aya makipe umunane atahabwa icyizere ngira ngo nyine nayo arapezanya habayeho gupezanya n'ubundi ni bitego bibiri kuri bibiri ngira ngo ubu ni ubuhanga bw'amatoza hagati ya Espoir ndetse na Rutsiro bwahuye buri igaragaza baranganye ngira ngo wagira icyo uvuga nawe kuri iyo mikino tugana ku mikino yabaye ku uyu munsi icyo wambaza kumenya nuko imikino yabaye ku munsi wejo yari imikino ikomeye ku mpande zombi yaba ari ku ruhande rwa Kigali APR Espoir Rutsiro ndetse Gorilla na Gasogi zari match zikomeye gusa agashya karanze umunsi wejo nuko amakipe yose yakinnye ko ari atandatu nta kipe nimwe yatahanye amanota atatu zose zaranganyije imikino yose yabaye draw tugarutse noneho ku mukino wa ikipe ya Gasogi ndetse n'ikipe ya Gorilla ni imwe mu mikino yari ikomejwe n'iki ikomejwe n'abayobozi bayo makipe d'abord kuko bose ni bamwe mu bayobozi bafite ubutunzi rwose bafite amafaranga imupira bahuzi banawusobanukiye kuba rero babanza mbere y'umukino babanza nabo guhigana ubutwari nicyo cyambere kibanza kigakomeza uriya mukino wa Gasogi Gasogi na Gorilla ku munsi wejo ari umukino ukomeye ndetse ari n'umwe mu mikino myiza inanogeye amaso yabaye ku munsi wejo aho byaje kurangiza zinganyije ibitego bibiri kuri bibiri ikipe ya Gorilla nayo yinjiye neza mu mukino itsinda igitego ariko nka Gasogi nk'ikipe imaze kumenyera icyiciro cya mbere irakukuza iza kuvanamo igitego irakishyura ndetse iterekamo n'igitego cya kabiri marerezo ariko ku ruhande rwa Gasogi baje kubona ikarito rouge ikipe rero isa nkaho itaye déséquilibre hagati mu kibuga umukinnyi wari urimo rwose uyifasha cyane hagati yari mu kibuga aza kubona carton rouge biza kurangira ikipe ya Gorilla ibishyuye igitego mu minota ikiri ya nyuma rwose umukino urimo ugana ku musozo maze bagabana ya manota atatu babayobozi nanone bakomeza kwigamba kwivuga bavuga ati wowe ntiwanshobora n'ubundi ntago wansi ntago ufite ubushobozi bwo kwansinda ariko undi navuga ati urancitse mu byukuri bigakomeza kubona ko zino kipe nubwo ari ekipe ntoya muri no championnat twavuga ko zikiri nto ariko ni zimwe mu ma ekipe zigaragaza ko zifite ubushake d'abord zifite uguhangana muri zo haba arizo zakinye ndetse zakinye n'andi makipe n'amakipe ashyigikiwe n'ubuyobozi bwabo ijana ku ijana ndetse ni n'amakipe afite ubushobozi ku bijyanye n'amafaranga nta bibazo by'imishahara bizamo nta bibazo by'ibirarane ujya kumvamo kuko abakire babashyizemo amafaranga yabo noneho bagatuma nabo abakinnyi n'abasore ndetse na za staff icyo dukeneye tuwe n'amanota d'abord ubundi ibindi bikaza nyuma kuko natwe tuba twagize gute twabanje kuvuga amagambo kugira ngo ano magambo tuvuze aheshwe agaciro n'ibikorwa mugomba gukora no gutsinda rero ngira ngo aya ni amakipe amwe aba atagira n'ikibazo cy'amikoro ndetse
kuri ingingo twanayisoreza ahangaha abakurikirana Aristide TV show bakaza gukomerezaho bagira ibitekerezo byabo batanga tukanyaruka tukaza ku ngingo ya makipe yaje gukina uyu munsi ngira ngo ikipe ya Kiyovu Sport yaje gutsinda nyuma yo kuba yavuruguvurugo yagiye yiranga yaje gutsinda ikipe ya Musanze FC nyuma yo kwirukanira umutoza kuri stade yaje gutsinda ngira ngo byinshi kuri iyo ngingo kuri rezilita wabitubwira uno munsi nyine nkuko nari nabikomojeho tuganira mbere uno munsi rezilita zabonetse za kubibuga bitandukanye kuko uno munsi habaye imikino igera kuri ine ku kibuga kuri stade umumena ikipe ya Kiyovu Sport yaje gufata ikipe ya Mukura Victory Sport ifite ibibazo byinshi bitandukanye rwose itari kubona intsinzi muri no minsi ibitego bitatu kubusa ibitego bibiri bya byuri ya musore wabo Saba ndetse n'igitego cya Babu wa Samson mu gihe ikipe ya Musanze nayo yazaga gutsinda ikipe ya AS Muhanga ibitego bitatu kuri kimwe no mu match abereye hariya rwose kuri stade ubworoherane hariya i Musanze mu gihe irubavu hariya rwose kuri stade Umuganda ikipe ya Etincelle yitwaraga neza ibona amanota imbere ikipe ya Sunrise ku bitego bibiri byose kuri kimwe ayo ni muri ya makipe umunani hatanira kuguma mu kiciro cyambe cyangwa se ari kwishakamo za izinde byiri zajya kugumanuka hepfo muri Champions League nuko nyine mu gihe mu makipe nayo ahatanira shampiyona naho ni umunsi habaye imikino ibiri ikipe ya Lyon ikipe ya Police d'abord niyo yabanje gukina ku isaha y'isaa sita yitwara neza nyuma yo gutangira nabi itsindwa na Bugesera itsinda ikipe ya Marine ibitego bibiri kuri kimwe nubwo Marine ariyo yari yabanje kubanza igitego ariko ikipe ya Police nk'ikipe nkuru nayo ifite n'inyota ishaka no kwigira ku makosa yakoze ku mukino ubanza yaje kugaruka irishyura igitego cya Mitroziste ndetse no musore twagira Imana Martin Fabrice baza kwishyura ikipe ya Police ndetse baranatsinda mu gihe rero umukino urangiye mu kanya kashize ikipe ya Rayon Sport hariya kuri stade ya Bugesera yakiraga ikipe ya Bugesera maze biza kurangira Rayon Sport yitwaye neza cyane yifashijwemo n'abasore bawe mu gishaje Ribere ndetse na Manase Mutatu batsinda ibitego bitatu kuri kimwe nubwo ikipe ya Bugesera ariyo yazaga kuba ifungura amazamu ariko abariyo ntibayoroheye ngira ngo tujye dukora ubusesenguzi ku mukino ku wundi tufataho iminota mike kugira ngo tuze kuza kubona igihe cyo gukora kuri boost iremereye ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Bugesera FC reka duhere ku ikipe ya Musanze FC nyuma yuko Trump cyangwa si Placide umuherwe wa perezida wa Musanze FC akaba ari nawe umeze nkaho ari we uyitunze cyane cyane uruhare rwa runini ni we uyitunze nyuma yo kwirukana umutoza itsinze bitatu kuri kimwe ese nuko itsinze nibundi ikipe isanzwe iri mu bibazo cyangwa turi buze kuza kubona impinduka hari ya icyo biba bivuze ni kwa kundi nizampinduka ziba zikenewe rimwe na rimwe hari gukora impinduka zikagenda neza ariko nanone ntitwakwirengagiza ko yatsinze ya kipe ya ntaho nikora ntakomeze kipe ya AS Muhanga ni kipe niyo kipe itarabona inota na rimwe kuva kugeza ko no munsi ibyo nabyo ntitwabirengaho kuba yayitsinze naho twavuga ko yashije ikibonobono ariko bidakuye uko impinduka rimwe na rimwe ziba zikeneye kugira ngo urebe ko hari ikintu cyakorwa ahanini hari kuko nkuko byagiye bivugwa abakinnyi ngo ntago bakoraga neza ngo kuko ntago umutoza bamukundaga ntago bamushakaga ugasanga rimwe na rimwe nta mbaraga bashyiramo no kuba harabayeho impinduka rimwe na rimwe abakinnyi hari igihe baza bashyiraho imbaraga kugira ngo bagaragaze bya bintu byavugwaga ko kuko badashyigikiye umutoza noneho wa undi basigaranye nimba ari umwungiza cyangwa se ari undi bazanye bakasa nkaho bamukoreye noneho nabo bakitanga nabo bikorera kugira ngo bagaragaze ko mu by'ukuri nta bushake bari bafite gukorera uwo mutoza cyangwa se kugira ngo berekane ko wa mutoza bari bari kumwe yari ikibazo muri we rero kuba harabaye zirampinduka Trump yirukana Seninga uno munsi abasore bafashije uriya mutoza wayisigaranye wari umwungirije kugaragaza ko mu by'ukuri hari koko hari hakenewe impinduka kuba yaramwirukanye ko ntago yibeshye uno munsi yabigaragaje bisaba ko bakomeza abasore ba Musanze bagashyiramo imbaraga bagasinda n'imikino ita kuko bitagenze neza ibintu byo kumanuka nabyo birashoboka kuko amakipe ano makipe ari gukina mu makipe munani yo hasi niyo makipe afite competition iri ku rwego rwo hejuru ngira ngo ijambo rimwe ku ikipe ya AS Muhanga ikomeze kubatwa n'insinzwe ese buriya itagize ikikora muri international break y'amavubi ntabwo ishobora kumanuka ikipe ya Muhanga yo ubundi abarebera hafi batangiye kuvuga nk'ubwo
hagati y'ikipe ya Mukura hagati y'ikipe ya Tense na Sunrise ni izaherekeza Muhanga kuko Muhanga yo ikigaragara abone umuntu wese nuko yamaze nayo isa nk'iyakiri kugeza kuno munsi ni umunsi imikino 6 y'amatsinda yarayikinye nta ntsinze hiyo ngeraho imikino 2 imaze gukina muri kano ka round ko kuguma mu cyambe cyangwa kumanuka nta ntsinze nta n'inota narimo nikivuga ko ni sinye nziza igaragaza ko iri mu nzira imanuka isubira mu kiciro cy'2 ngira ngo nyuma tugiye kuyinda ingingo nyuma yuko umuganga umwe wo muri Kongo abashe gutangariza itangaza makuru ko impamvu Kiyovu itatsinze ariko yayambuye 50,000 Kiyovu yabirenzeho ntago byigeze biyica mu mutwe yaje gutsinda ibitego 3 kubusa ese wavuga iki kuri match ya Kiyovu no match ya Kiyovu iyo Kiyovu Sport datsinze no match yari kuba ari inkuru aho gikomeye kuko ikipe ya Mukura nayo ni imwe mu makipe yagaragaje urwego ruri hasi muri no sezo kuko ku mikino 8 imaze gukina imaze kubona amanota 2 nayo ya draw nazo zidasobanutse kiganya na Sunrise wabo irongera inganya na Marine kugeza kuno munsi rero kuba ikipe ya Kiyovu Sport yatsinze ikipe ya Mukura ni 100% byagaragara buri muntu wese ahubwo kuba ikipe ya Kiyovu Sport puto itari kuza gutsinda no mukino niho yari kuza kuba ari inkuru kuko yari kuba itsinzwe n'ikipe itsinze bwa mbere muri no champion ikipe wabona ntazi kibazo yifitemo muri yo ikipe ubona abakinnyi wagira ngo ntago bazi icyo bari gukora umutoza nawo abayobozi bamuryamyeho kandi mu byukuri ntago ari nta kintu aragaragariza abakunzi b'igiriya ikipe yo mu majyepfo y'u Rwanda yambara umuhondo n'umukara kuba rero yatsinzwe yatakaje imbere ya Kiyovu rwose ni ibintu byagaragara buri wese nta gikuba cyacitse kuba ikipe ya Kiyovu Sport yaje kubona amanota 3 imbere y'ikipe ya Mukura kuko ahubwo byari kuba ikibazo ikipe ya Mukura iza gutsinda ikipe ya Kiyovu byari gukomeza bigenda bishyira n'ahantu habi umutoza mucyashya ndayiragije etse ni ikipe ya Kiyovu Sport nawe byari kuba bitangiye kugaragaza ko nawe ubushobozi bw'umuntu ashobora kubushidikanyaho ikindi noneho muri komite nyobozi urabizi ko abahoze muri Kiyovu ndetse n'abantu benshi ntago bamushyigikiye ntibamukunda nawe niyo mpamvu yagombaga kubwira abasore bagashyamo imbaraga bagakomeza kwigarurira icyizere rega ni imwe mu makipe ahabwa amahirwe yo kuyobora kano gatsinda k'abakipe 8 nubwo kukayobora ntacyo bimaze ariko nibuze ukagaragaza ko kuba waramanutsemo hari ari amaherere wenda niko twabyita niyo mpamvu rero kuba yatsinze Mukura nta kibazo nta gikuba cyacitse ngira ngo umuntu aramutse avuze ati ese Muhanga na Mukura tuzireke zigende tuyareke aya makipe agende ajye mu cyiciro cya 2 nta yaba yibeshye kuko amaze igihe ari gutsindwa gusa tugenda dusatira ingingo y'umunsi ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Bugesera abakurikiye Aristide TV show bari buze kuza kwa kumva umutumirwa turi buze kuza kwakira ni CEO wa Mudaharis ngira ngo ari buze kuza kudufasha ku busesenguzi bwa Rayon Sport ngira ngo twanamwakira yamaze kugera muri studio za Aristide TV show umeze neza Anastase tuyishimire meze neza ndakomeye rwose n'amahoro ariko ngo usanzwe ufana ikipe ya Rayon Sport buriya mu Rwanda wara wese yagira ikipe afana ariko abantu benshi bakunda kubyibaza ko wabona sheni yanjye nini yubakiye kuri Rayon Sport nka 99% ariko ubusanzwe simfana Rayon Sport ntago mfana Rayon Sport ikipe ngiye mfana buriya ni Sunrise nabwo nyifana kubera umuntu yirimo aramutse ayivuyemo akaza muri Rayon nafana Rayon ayivuyemo akajya muri Gicumbi nafana Gicumbi nuko nguko nyine bari sequence urabizi ko muri kigiye abantu bajya amafaranga ari urumva kugera kuri uyu munsi wa none niba nzi ko muri Sunrise aba arimo umuntu nkaba nagira ikibazo kandi amubwira mfasha akamfasha bitandukanye nuko nzaza muri ya ekipe yindi wenda naho nabanyikora ibigana bare ntimunyumve nabi ntabwo rugwiro nta hanze ntaho tugira duhurira ntaho tugira tuganira ariko mu bisanzwe ntago mfa n'ikipe ya Rayon Sport sibye ko ntanayanga nyine kuko buriya imama views n'amafaranga kuri YouTube ngira ngo dukomeza ku ngingo yacu y'ijuruni ya championnat ushobora gukomeza utubwira andi makipe yagiye yitwara uhereye ku ikipe ya Police FC byagenze bite ikipe ya Police FC rero nyuma yo gutangira nabi mu byukuri itsindwa n'ikipe ya Bugesera FC ku munsi wa mbere wa kano gatunwa ko gushaka igikombe mu makipe 8 ari hejuru nayo yaje iri determine nayo yaje ifite inyota y'insinzi kuko nayo zirare zita zejo za Kigali na APR byarayifashije
nabyo byayeretse ko bigishoboka yitsindiye imikino yayo iri imbere ko ibintu bishobora kugenda neza no munsi rero yaje kuba yitwara neza rwose bifashijwemo n'abasore bayo Bico Ziste ndetse na Marite Fabrice babona insinzi ikomeye cyane ariko ntago byari byaboroheye kuko ikipe ya Marine yabatanze kwinjira mu mukino wa kirikare ifungura amazamu maze abantu bose barumwe baravuga ati se ya police kumva ngo ni ikipe yatanira ibikombe bite byayo itangiye itsindwa na Bugesera none Marine nayo irayitangiye abantu batangira kubyibaza ariko nyine nkuko twabibonye umutoza hari ingingo ahita koresha imbaraga nyinshi abwira abasore be bakishyiramo morale barishyura kuko nawe yarari mu mazi biraramwe batoza bashobora kuba bari gutangira gutekerezwa uko ibiganiro byahinduka muri police kuko insinzwe byiri ntago zari kuba zidasobanutse niyo mpamvu nawe yakizemo imbaraga akabasha kubona amanota 3 kandi byamugaruye nawe muri kuruse yarari mu gatebo kamwe n'ikipe ya Rayon Sport ngira ngo iyi championa ni championa itoroshe yasize abatoza kugeza kuri uyu munsi wa kabiri wa championa abatoza ba Kiyovu Sport barirukanwe umutoza wa Musanze FC yirukaniwe ku kibuga ngira ngo n'umutoza wa Etincelles FC yarirukanwe ni championa irimo combativite ndetse no kugira ngo umutoza yigaragaze ku gitike reka tujye ku ngingo y'uyu munsi ikipe ya Rayon Sport yitwaye neza ikipe ya Rayon Sport yakoreye abariyo ibyo bashakaga ikipe ya Rayon Sport yatanze umunsi mukuru yatanze ibyishimo ku bariyo wabibonye ute muda Ni match yari ikomeye ni match yari ifite ibyisobanuye cyane ku ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ubuyobozi meme n'umutoza ukurikije uburyo ikipe yitwaraga mu minsi ishize ni ikipe itashimishaga abakunzi bayo dore ko no mu mikino y'amatsinda yazamutse ari ya kipe ubona ko akagozi kayo karegarega ariko nka ikipe nkuru ntago byakwiburira buriya navuga ko Bugesera yabaye nkikoza agati mu ntozi kuri ikipe nkuru yiruta kenshi na kenshi uhura n'umuntu kuruta byanga byakundura byemera iyo yagutanze kubona izuba urabyemera iyo yagutanze kugera mu kibugu urabyemera hari byinshi abazi hari na byinshi abafite wowe bitandukanye n'ibyo wowe ubwawe ufite rero niyo mpamvu habaho kubahana ku mpande zombi ariko nanone wajya kureba mu buryo bwa finance n'ibyo amakipe aba yashoye mu kibuga cyangwa se no mu gutegura umukino mu buryo butandukanye ntabwo hazamo ikintu cyo kubabarira gusa ku mutoza Bukasa wari umwe mu batoza navuga ko bicariye ishyigari ishyushye yongeye kugarura icyizere cy'abareyo cyane cyane ku musore Ruvumbu Nzinga ndetse na Mugisha Gilbert cyo kimwe na Manase Mutatu aba ni bamwe mu bagabo bigaragaje cyane kuri uyu munsi batsinda ikipe ya Bugesera mbere y'ibyari byabanje kuvugwa ku mukino wagombaga guhuza ama ekipe angira ngo wenda abantu benshi bashobora kuba bari kwibaza bati se ni bimwe mu bintu byaza kudekuraje ikipe ya Rayon Sport hari habanje kuvuga ko umuterankunga mukuru wa shampiyona Burarirwa yanze ku umuterankunga wa Rayon Sport score yinjira ku kibuga kandi koko niko byari byagenze federasiyo ishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ishyiraho abapolisi bati nta muntu numwe wo muri Score Brew Limited wemerewe kwinjira muri stade icyo ngicyo nacyo cyari kindi abariyo bari bashyushye mu mutwe ikindi cyakabiri nduko umuterankunga mukuru wa Rayon Sport ariwe Score yaje kwemererwa kwinjira rwose hasigaye iminota ingahe 10 yonyine batangira ku brandinga ni kikwereka ko rero yari match ku rwego rwo hejuru cyangwa se yari yabanja no gushyushya ku ruhande twabyo twita ngo ni Bier Derby cyangwa se Derby y'agasembo y'abantu bakiza bati se tuzajya tuzinywera rimwe se Burarirwa yo bati twebwe ibyacu ntibinamenyekana cyane kubera Score buriya Score FT brand ikomeye cyane par rapport ya Burarirwa bigendanye n'uko Rayon Sport ari ikipe y'abafana benshi hano mu gihugu rero bari ntago ibyo bigeze babigendaho nubundi intego ya mbere yari yo kwinjira mu kibuga bagatsinda uyu mukino nkuko nubundi bari babizi ko bafite ideni abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport nabyo byabaye rero Rayon Sport za gutsinda umukino bega muri make ni insinzi ikomeye cyane ku bari n'ibyishimo by'akataraboneka nyuma yo kumara igihe kinini cyane badaheruka insinzi ariko nanone bashyira mu murongo mwiza wo kwegukana igikombe cya shampiyona ko kugeza kuri uyu munsi wa none nubwo amakipe yose yakiriye imikino yo mu rugo haba mu makipe haranira kutamanuka ndetse na haranira gutwara igikombe yose nta rimwe yatakaje
ariko kuri Rayon Sports biracyashoboka ko iri muri kuruse gikombe cya shampiyona kugeza ubu ngubu ni ikinyuranyo kinota rimwe riri hagati yayo na ekipe ya Bugesera ndetse na Prito ya ekipe ya PRFC ndetse na ekipe ya na ekipe ya AS Kigali urumva ko rero umutoza Gibukasa abirimo neza hagarutse neza muri kuruse yo guharanira gutwara igikombe cya shampiyona kandi biracyashoboka ko abareyo bwa bumwe bwo baranga niba tubona uyu munsi wa none amatiku asa naho yashize muri sports sugera yasabye mbabaza akagaruka mutatu nawe yarisuye akagaruka nubwo wenda kwizera rivigishwe ko abantu bataramenya aherereye ariko ni kikwereka ko byibura Rayon Sports yo mu minsi iri imbere abantu baza kuyitega ku rwego rwo hejuru ngira ngo dusa nkaho tugana ku musozo w'ingingo ushobora kugira icyo uyivugaho sharire ikipe ya Rayon Sports nibyo mu byukuri uno munsi yitwaye neza kandi nibyo byanagaragaraga buri muntu wese bari bafite n'inyota yari na must win game kuko iyo batayitsinda byari kuyijyana ahantu habi kuba rero yaje ifite inyota kuba yaje iri determine kuba abasore baje baganirijwe noneho bateguye mu mutwe bameze neza bafite inyota ibitego byabaye byiza cyane d'abord kubareyo hirya no hino mu gihugu bari kwishima ubu bameze neza cyane kuko iyo iza kuba itabonyereza itazono munsi mba nzi ko bari kuvuga ibindi bitandukanye hirya no hino mu bareyo umutoza aba ari kuvugwaho amagambo menshi ubusanga abakinnyi ndetse no kuba bitwaye neza no kuba bagize gute ya bindi bya discipline bigaruka bongeye bavuga ngo nubundi ni babandi ni kwa kundi ariko uno munsi siko bimeze amagambo yahindutse buri muntu wese ari kwishimira intsinzi ya Rayon buri muntu wese ari kuvuga ashyigikira Rayon ati bakomerezaho kuba rero nayo yarabonye ko ku munsi weje ikipe ya AS Kigali na APR zayorohereje zikanganya zikayirindira nabyo byayiteye imbaraga zo kuza rwose uno munsi ikeneye amanota ifite inyota nyinshi cyane nubwo byaje gutangira nabi ikipe ya Bugesera ibabanza igitego abantu bose bakibwe bakavuga ati ni bya bindi ariko kubera ko bari baje bateguwe neza mu mutwe bari baje baganirijwe neza bakoze ibishoboka byose abakinnyi baritanga bishoboka byose barishyura ndetse baranatsinda uyu munsi resultats ziraboneka none ikipe ya Rayon Sports cyo nayivuga nuko yagarutse mu murongo muzima nikomerezaho kuko igikombe birashoboka inota rimwe inyuma ya APR Kigali ntago inota ryinshi warikuramo ikiza ni nuko noneho kinahari nuko bifitaniye umukino kipe ya APR na Rayon Sports ubwo Rayon Sports bivuze ko uno munsi ikomeje gatsinda kugeza ku munsi wa gatanu wino round iri imbere ikomeye yaratsinze iyo mikino yose kuko kuri iyo round ya gatanu nibwo izahura n'ikipe ya APRFC bikagera kuri uwo munsi hakirimo iryo rota rimwe cyangwa se yaranarivanyemo urumva ko uwo mukino noneho ni wawe tutanga igikombe Rayon Sports iramutse butsinze urakoze cyane ku busesenguzi uduhaye ngira ngo abakurikira Studio TV show bishimiye ubusesenguzi wagiye uduha ndetse mbibutsa ko shampiyona igiye guhagararaho igihe kinini igiye guhagararaho ishobora kuzasubikurwa mu kindi cyumweru kubera ikipe y'igihugu amavubi igiye gukina imikino ya gicuti reka twitege ko shampiyona izagaruka ku buryo he ndetse amakipe nka Muhanga nka makipe nka za Mukura AS Kigali ndetse n'andi makipe agenda agaruka ari ampo mwakoze cyane abadukurikiye